Dutangiye agace ka kabiri k'inkuru yacu. Ubwo twasize mu masamu amaze kuba yakikubita hasi, ari kwibaza ibintu biri kumubaho muri ako kanya, ndetse yatoye rya cupa yari ari kuba yarebamo hasi, atangira kuba yakirongoza amazi yari arimo. Disi yari afite n'inyota, dore ko mu butayu ibintu byari bimeze nabi. Ndagira nkwibutse kureba neza n'uba waradukoreye subscribe, ube wayikora, ndetse ujye no muri comment utubwire uko uri kubona agakuru kacu, ndetse n'ube wayishimira ube wakandaho like, ndetse unashyireho comment kuko ni ingenzi cyane, ndetse ube wanayisharinga kuri bagenzi bawe. Disi mama Samu ubwo niko kuba yabura amazi mu mubiri, atangira kuba yakibarangura aho ngaho mu muhanda. Disi umugore yarambabaje. Ese ari wowe wisanze muri ubu buzima, wabyitwaramo gute? Ubwo ngubwo.